Njerayo, aba Filipino afite amavari sibisubiriye wabo barangira bavuga ati wakererewe niki twagukorera ndibuka Dr. Katamba aravuga ngo Dr. Kisunzu, what can we do for Pastor Samuel? Bama merikredi abandi baradefanze niba ari gye nagize agahinda mu mibereho nicyo gihe ariko reka mbabwire iki ngiki igihe cyose uzakora ikintu uvunika uzamenye kuri mu nzira uri mu murongo muzima reka mbabwire ko bagenzi banjye baragraduatinze fata inzira naha mu Rwanda ndangiza umwaka ukurikiyeho kandi umwaka ukurikiyeho niho nababwiye ko nahise mba perezida wa Filipi. Ni ukuvuga ngo hari igihe unyura mu birushya mu ngorane Imana iri mu kugutegura kuzaba iki iyo uhuye nacyo rero twize tuvunika byagenze gutya burya rero iyo ubibwira umuntu utarageze hano nawe yari abishobora ati rwose uyu ni umutezi nanjye mbibona nkemera nkavunika ahubwo nibwo mutangiye kuvunika ubundi nibwo mubitangiye igihe muzasohoka ahangaha nako mwanasohotse mukajya hariya hanze ryo mugati ukuvunye uwo mugati ukuvunye ni uw'agaciro kandi ikintu cyakuvunye ntabwo kigucika kuko ubuzaho cyaturutse ikintu wabonye mu buryo bworoshye se turi kumwe ra reka mfate urugero ndaguha akazi ariko turyamane ako kantu nabwo nushatse ko nakaze mu buryo bukorohera wanze kujya mu kizamini ngo ujye muri iki utsindwe hariya utsindwe na hariya utsindwe na hariya kandi aburusha nivu bakabone uretse ko dufite leta nziza itoranya abantu neza buri wese akabona akazi uko aburi kose waba umuturage wepfiriya ku rufunzo uraza ukaba ministri uraza ukayobora umujyi wa Kigali kandi uturuka epfiriya ku rufunzo ubundi kera ntabwo byabagaho mureke rero ikintu tukibone twagize gute twavunitse nuzigire wemera na rimwe ikintu ushaka kubona mu buryo bworoshye hari abandi barangiza ngo ariko pastor twabuze akazi edeyeri nandi gishoro dufite burya ishuri icyo ari gukorera ubundi umuntu avuka afite icyo bita potentialite sibyo mama uruhinja ruvuka ikiganza kimeze gite y'uruhinja ruvutse ntabwo uzi uruhinja uko iyo ruvutse ukuntu ikiganza kiba ibiganza biba bimeze kigize gutera hagarara unyire kuko kiba kimeze abapfumbase burya abapfumbase mwiki imodoka inzu nziza indege ibintu byose babyita potentialite ibintu byose azakenera mu buzima byose abapfumbase umvise muhungu wanjye uzi gutwara indege oya ariko ubu igituma atazi gutwara indege nuko yavukiyeho zitari ariko uwamuhaye ayitwara ubushobozi bwo kwitwara bivanye hehe Imana yari gupfumatishije ahubwo uzize aho wavukiye uziza aho wavukiye yuvukiraho ziri ubuyitwara nugura imodoka uzayitwara ubibwiwe se niki Imana yaragupfumbatishije ikindi Imana ishuri gukorera nuko gufungura uvure rezorizo wowe nuko gufungura kugira ngo bashe kwirwanaho hano hanze ikindi nizo mbara gufite ubundi izo mbara gufite nuko uvuga ngo ikintu cyose uzakura muri ubusore bwawe icyo uzabona uzagikore kizaguteza imbere kuko izo mbaraga ufite ibyo bigango ufite ubwo bwenge ufite niyo kapitali ya mbere ibindi biza nyuma tunganyumvise neza akazi ni ukabona uzagakore neza ushyizemo imbaraga ushyizemo ubuhanga ku buryo abantu bakwifuza nyirango na kare nigeze kubivuga abantu bazakwifuze tunganyumvise neza ndibuka PhD ndimo gukora muri leadership ndibuka ravuze ngo wowe icyo uzakora cyose uzajya uharanira kuba kwisonga se turi kumwe niyabaho imihigo ihari hanze
uharanire ko muhigo ari uzaba kwisonga yaba bose uzajyanagira kuba hehe kwisonga kandi imana izabana nawe imana izabikubashisha ahari nabwo umuntu yavuga byinshi ariko hanze aha ni ishuri rindi umuntu abagiyemo ushobora kuba umuhanga mu ishuri ariko wagera hano hanze ibintu bikakuzambana bikakuyobera ariko iyo hageze uriga kandi iyo wize ukabana n'Imana kenshi uratsinda hano hanze ni irindi shuri ugomba kumenya reka twigire muri Yesaya Yesaya igice cyaho cya 40 uyu Yesaya yabayeho umwaka wa 730 mbere ya Yesu ubuhanuzi bwe ni mu gihe kimwe n'ubuhanuzi bwa Mika Yesaya yagize ati nimuhumurize abantu banjye nimubahumurize ni ku Uwiteka Imana ivuga muvuga ibyururutse imitima yaba Yerusalemu mukomere muhabwire ko intambara zaho zishize kandi yuko gukerwa kwaho hakubabariwe n'ibyaha byaho byose ko habibabariwe kabiri n'Uwiteka murongo wa gatatu nimwumve ijwi ry'urangura ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira mu butayu mugorore Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa ubutayu ni iki ngaho ubutayu ni iki nabimera niyo kaje usanga ari gatuya kadakura ikindi kirango ubutayu namaza hari kuki yesari bavuga ngo nimutunganyirize inzira y'Uwiteka mu butayu kandi mu butayu na biti mu butayu na byatsi mutunganyirize inzira y'Uwiteka mu kidaturwa icyo gitindi wagitegura mu inzira gute kuki yavuze ngo nimutunganyirize y'Uwiteka mu butayu nagize umugisha wo kugenda mu butayu urugendo rw'isaha n'igice n'imodoka ngenda mu butayu nari mvuye Dubai mu mujyi njya ku nyanja y'Ubuhinde aho nagombaga kurara ndibaza ngo kuki Yesu yavuze ngo nimutunganyirize y'Uwiteka mu butayu kuki Yohana ineguza ya Yesu yaje avuga ngo nimutunganyirize y'Uwiteka mu butayu uyu munsi wa none dukeneye ba Yohana dukeneye ba Yesaya bavuga ngo nimutunganyirize inzira y'Uwiteka hehe mu butayu ubutayu bushushanya ibibazo n'ibigeragezo uhura no byo muri ubuzima ariko umuhanga umwe yaravuze ngo apurira pruwiro bonta nyuma y'imvura y'umuriri yakubise ibintu bigakomera haza ibihe byiza mama harya ibisebera ryana hagara unyibwirire mwana w'Imana ibisebera ryana niko mutware uwo mutware wawe nahagarare ibisebera bite kuko habyara umugabo irakubwiye ngo biraryana reka nkubwire rero nanjye baramwe ngo biraryana ariko umugore wanjye agiye kubyara ndavuga ati ndagufasha naguza ntabwo bikurya wenyine ngomba kuza nkagufasha njye kumufasha ngiye kumva numva aramfasha renda kuncamo kabiri maze umuntu umwe aza kubaza ngo ese ibisebera bite kugira ngo umugabo abyumve neza baramubwiye bati ufate ikara ryo kumbabura urishyire hasi nurangiza urikandagireho umubare uzumva wakandagiye kuri iryo kara rya kumuriro niko ibise biryana abakobwa banjye simbatera ubwo basha none se niba biryana kuki umuntu abyara nyiramisago akabyara na nyiracumi harya mutware wowe wabyaye bangahe abandi 9 mukore mu ntoki yarakoze nanjye nabyaye 5 mu myaka 6 none se ni gute mu myaka 6 nabyaramo 5 kandi bise biryana aha mama ukageza mu 9 kandi bise bigira gute biryana burya nureba
Ubutanza abarangiza ariko sinzi ariko nzabasura ninsuri wanyeho musengera kuko ubutwamenyanye nibwo nzababwira icyatumye bigeza imbyare eshanu nzibyara mu myaka itandatu uko byara muryaga ariko ngambwa ni noneho ninjye uri buguhembe ninjye wamutekeraga yarangiza akanyishyuza ariko pastor wakongeye ukandekera twaturyo wanekeye nabyaye nikireka nusambindi maza gasambindi wa muhembye ngo gwiki reka mbabwire reka je bundi muzambare uzibuka se ko arya ni serabisi wari ufite cya serabisi ugomba guhita ukora uwo mwanya ugomba guhita ugira ni ikibazo wo muri PhD amanota make kwa ngo graduatinge ni 80% udafite 80 na diplome mukwa munani nzakura cyo bita comprehensive exam mbazuko amasomo yose nize njye bayambaze publishing publishable paper ebyiri nandika dissertation ya page 500 kandi mu gihe gitoya kandi somo ryose urandika ugakorega itadata ukandariza kandi mu gihe gitoya urumva ukuntu ubukora reka mbabwire uyo mvune uri mu kuvunika buryo umusirikare ku rugamba yarurangije bakamwambika inyenyeri nibwo yumva neza icyo yavunikiye umusaruro abonye ni ukuvuga ngo ibise biraryana twize tuvunika uzabona ejo bundi bashyira agafaranga kuri konti yutemera kuvunika se kari kuza ni ngombwa guvunike kugira ngo ugire icyo ubasha kugira gute ubasha kugeraho kuvunika kugira ngo ubashe kugira icyo ugeraho utavunitse wapi ubwo butayu rero mwumve igisubizo umurongo wa kane Yesaya cye cya 40 umurongo wa kane igikombe cyose kizuzuzwa kandi umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa nahagorabye hazagororwa n'izira zidaharuwe zizaharurwa uyu musozi akagasozi gashushanya ibazo n'ibigegezo duhura nabyo muri ubu buzima uko byamera byose mu izina rya Yesu bizaringanizwa nakadashira ko mwisi muri corona nageze ingorane corona suko narembye ahubwo nageze kicukiro imodoka irapfa ipfuye mamagara umuzamu ni ngwindura ari ku modoka muhamagara mwa ngo pastor nabwo nza kuko bansuzumye basangamo corona nange ndavuga ni ubwo nyokereza imodoka akavana ibintu mu modoka nahashye buriya aho yogeje agakora nange narahakoze buriya mfite corona kuko ugomba kubyizera gutyo yuko niba nkoze aha na ukahakora ubwo wafashwe njya centre de santé bafata umuriro barampima bampimye basanga mfite 35 gusa nari muzimara ngo uzaze kuwa mbere noneho tuzakurebera oya njya kwivuro dododie bafata ikizamini bafashe ikizamini baraza baramwira ngo urwaye corona na mutwe na muriro sindibwa mu nda gusa ugomba kwizera ko corona yagufashe ngeze mu rugo ndababwira numva rero nimunkoreho kuko ngwaye corona mbona igikwa kiracitse mbona mbese mu rugo havuka umuvurungano ukuntu ndababwira numva rero mugende babapime namwe mumenye abarwayemo baragenda barapima ibihumbi 10,000 babapimye baza bose ari bazima mu rugo ari njye urwaye njye nyine madamu ni muzima abana bose ni bazima itangazo handuye igihumbi abarembye ni ijana abapfuye ni 50 kandi na pastor Samuel secretary wa union na warwaye corona ruguru y'urugo hari imbwirira ari imbwirira ku musozi babigiye kugenda bite abakuze iyi mbwirira ku musozi babigiye kugenda gute ngo hari uzapfa haba hari ugiye gupfa ku musozi radira bika imbwirarira ruguru yanjye y'urugo kandi ndwaye corona ndavuga numva rero reka nitegure reka mbabwire iki turasenga turabwiriza tukavuga ko tuzataha mu ijuru
tukavuga ibyiza byaho sha yurwaye ndwara igiye kukwica ugiye kugenda byanze kunzugira ubwoba rwagatsirwa na Yesu ndabwo numva rero biragaragara ko ndwaye ariko ngomba kwitegura niga ikigihe cy'ubyutse 2012 kigenda kirangiza ubwo ndi nyuma y'inzu kuko nabwo nari ndi mu nzu nagiye mu masengesho y'umwiherero 2017 ndagisenga ndakirangiza 2018 ndagisenga ndakirangiza nyibura kukirangiza nibwo nagiye mu byiringiro bishyitse mvanamwe amagambo abiri yankomeje irya mbere ku musaraba Yesu yaravuze ngo data ubugingo bwanjye mbushyize mu biganza byawe irya kabiri nibirarangiye buriya mwe kivuga birarangiye igiti cy'umusaraba gitambitse cyamubereye umusego nange ndavuga ni mwami nindamukapfuye naho nashingurwa irusororo umusaraba wawe uzambera umusego reka mbabwire ibanga hari ibanga ijuru ryashye satani riri mu mateme 28 uhere ku murongo wa mbere ibanga ijuru ryashye satani nuko mugufa kwa Kristo tubona ubugingo bw'iteka ryose satani abonye yuko Yesu apfuye aranezerwa cyane ati mbonye umunyago yavuga ko azafa akazuka ku munsi wa gatatu abatambyi abanditsi bajya kwa Pilato gusaba imva ya Yesu ngo bayirinde ngo bazabeshye ngo yazutse kandi bamwibye bandika nyuguti za Kiroma barangize barinda igituro igituro maze kukirinda bashyiraho ubushishi ubushishi n'ingasimu burya nabwo Yohana na Maria nyina wa Yesu ndetse na Nikodemu nabwo ari bo bashyizeho ubushishi ahubwo batambye abaroma ni bo bashyizeho ubushishi ngo barinde mu gihe gikwire gisohoye kuko yasaba ngo nimfa ku munsi wa gatatu nzazuka ni musomo ariko ise cya 13:9 muzasanga mu bigishwa be nta n'umwe agiye kurako Yesu yazutse bose bari bagize ubwoba kuko babica na wigeze ajya kumureba wagiye kumureba ni Maria gusa ariko reka mbabwire igihe gikwire gisohoye icyambere habayeho umutingito hamaze kwa umutingito ubushishi n'ikibe biratandukana marayika w'Imana aramanuka marayika w'Imana amanutse kuko marayika arabagirana nabwe ingabo z'abaroma zihanganiye kurira kuri abagirana kwa marayika ahubwo ingabo zarahunze zimaze guhunga nibwo marayika afashe cya kibuye akivanye ku munwa w'igituro agishyira ku ruhande arangiza akicaraho Yesu arazuka Yesu ni muzima mu izina rya Yesu Maria mugezeho arvati Maria winkuraho narajya gutanga raporo yuko mu izina rya Yesu inyoko muntu yose yabonye agakiza Maria nguyu ni wa wundi wasutse amavuta kuri Yesu Kristo impumuri gatama hose uyu Maria ni wa wundi Yesu yirukanye mwa abadayimoni uyu Maria ni wa wundi abantu basharengwe yasambanye Yesu avuga ati Maria igendere nukongera gukora icyaha haleluya reka mbamenyeshe ikibana b'Imana murangije kwiga ariko ubuzima hano mwize mibare ubuzima hano kwisi bumeze nk'akadomo kumwera ka kadomo doma hano ubuzima bwacu ni bugufi cyane bumeze nk'akadomo ese uzima mwe nkorwaye corona naravuze ni mana wa mwanyu uragiye babana banje ndabasize ayanzu yanje ngiye nayirayemo utangira kureba ibyo hombye mu buzima ukibaza icyo wamaze mu buzima reka mbabwire kutagira Yesu ni igihombo tuzajyana na Yesu twamenye kandi mu gitondo cy'umuzuko Yesu azatuzura ibyo twaburiye mu isi azabiduha tugeze Kanani yo mu ijuru haleluya bizere bantu barangije Imana izabe nyambere mu bugingo bwanyu Imana niba nyambere nacyo uzabura mu mibereho yawe se turi kumwe ra nakintu nakimwe uzigera ubura nkanyumvise uzurinde ujye i Burayi mu nama uzahembwa rwose ibintu bizagwira Imana izaguha guheka ibintu uzabibona ariko wibuke iherezo ryacu nabwo ari hano mu isi iwacu ni Kanani yo mu ijuru mwumve ikigiki none murongo wa gatandatu ijwi ryaravuze riti rangurura
Maze habaho ubaza ati ndarangurira iki? Abantu bose bameze nk'ubwatsi bwo ku Abantu bose bameze nk'ubwatsi. Nubwiza bwabo bwose bumeze nk'urabyo bwo kugasozi. Ubwatsi buraraba, uburobyo bugahunguka kuko umwuka w'iteka buhushyeho. Nukuri abantu ni nk'ubwatsi. Ubwatsi buraraba, uburabyo bugahunguka ariko ijambo ry'Imana yacu rizahoraho iteka ryose. Ijambo ry'Imana yacu Evangelion yo tuvuze Evangelion ni evangeli kandi evangeli na gakiza tubonera muri Kristo Yesu abantu ni nk'ubwatsi nayo bice cya 14 aho ngo abantu ni nk'ubwatsi ni nk'ikirere gihinda cyarangiza kikeyuka kikagenda ubwatsi buraraba bwageza ni mugoro bugahunguka maze agara mwibarize gatoya wowe yego muzehe haryo ufite imyaka ingahe ufite 5 n'8 urandusha 3 5 n'8 ese iyo witegereje neza usanga ushigaje indi 58 oya reka nkubwire Imana izanye urupapuro ati turasinye yuko 58 yikongerereyeho ubwo Imana wajye uyihibingane iki ariko mana uzi ikibazo se muzehe yicarire iyo twamaze guhembwa twibagirwa mugaba wa wundi waduhaye ubwenge sinzi bagirwa umuntu umwe yari yarize amashuri araminuza rero hari igihe agirogera agisidenti me mwari gahanagurika ibyo bize byose bigahanagurika ibaza umuntu wari warize amashuri bagatangira kumwigisha ngo vuga ariko Imana ikaturinda ikaduha ubwenge ikaduhamagara mazima twamara guhembwa ariko mana aho nakosheje mbabari ibyaha byanjye bana b'Imana Imana izabe nyambere naho wagera mu butayu naho wagera mu kidaturwa imisozi n'udusozi bizaringanizwa se turi kumwe ra n'inzira zadaharuwe zizaharurwa Imana yacu ibahire kandi baho umugisha muri uyu mugoroba ibyo nibyo mbifurije kandi nanjye mbyifuriza mu izina rya Yesu amena